bimwe mu byababaje ya GoTV mu buzima twabanyemo mu gihe gisaga imyaka 13 na Gasume yari yaguza amafaranga atarenze igihumbi nyamara akampamagara akoresheje amafaranga asaga 3500 nubwo atigeza yambwira ngengereranyije n'amafaranga yahamagaje ndetse na message yohereje nubwo wabarira amafaranga message igiceri cy'icumi byakabakaba amafaranga asaga 4000 Ndahiro Valence Papi mu kiganiro kuri Yago TV show. Yo me people out there ya. Yere mkomi ya God Bad Boy Shata kula believer champion Mosa kwa nkala furry. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams. The top baddest, the top number one, the real monster, the real hustler, the most unusual guy. I live the life I love and I love the life I live. The top shata number one, Ndahiro Valence Papi. Mwana umupfumu wakuraguriye ni umugome umuntu ukora umupfumu wagutegetse kuzajya uvuga n'imizi n'imihamuro wacishije ku mutanzania to eh mama ya mungu wabyumvise karibureta injibureta gerageza twumve papi gerageza twumve je boro biranjabuka ndatica de karibureta injibureta eh baba we ibyo nibya cyo introduction yawe nkuko bavuga ko umuntu agira umuzito ari ikintu umuntu yavuga ati iki ni hari bene byo ku buryo uvuga ati babana se nkina nawe kwihunguruka wowe nese nyinyine n'abana ibyo nibya ziko muze nk'aba yago dukore mwana ncomoke dukore ncuto hakintu yibitabi nibiki ibyo nibya byababoro aiba mbese buri muntu bafite ibintu bye hari abantu byahariwe hari abantu byagenewe nkuko nawe ujya ukora reporting amakuru ni nacyo kintu nshaka ko duheraho abantu byibuze bakurikira ngo tvisho umwe hari ku Ndahiro Valence Papi kugera naho bigera mu bana bato no mu bamama bakaba ati ngiyewe nkunda umunyamakuru uyu reporting amakuru gutya reka dusuppose kugiye kudukorera inkuru cyangwa imwe mu nkuru wakoze uyu munsi dore ko tubonanye mu masaha kuze reporting kuri ya tvisho noneho bigendanye n'icyo baduteguriye bimwe mu bimbangamiye nuko ba ya tvisho irimo gushaka kwinjira mu buzima bwanjye bwite kumbaza ibyo nakoze umunsi wose mu gihe badashobora kumpa umushahara w'ukwezi mani dutro uziko ndashaka sinyatire yawe uziko iyo kanyombya uziko yuza nk'uko nk'umukomedi tu bakanyombya batsa babara ahantu hakaze cyane hakaze uri nko kuri bya byapo byo ku mihanda kuko nawe ubwawe mani wambare tugakora umva ndashaka ko abantu bamenya ko hari abo byagenewe dukorere agakuru gatoya kajyanye naho turi nibyo turimo gukora hanyuma usigning ngenda shaka signature yawe bimwe mu bikorwa byagaragaje ya GoTV show no gukora cyane umuhate mu kazi nyuma yuko amazi igihe cy'imyaka itari mike ya astragoringa mu mwuga w'itangazamakuru ndetse nubwo yatangiye itangazamakuru akorera ubuntu muri bimwe mu bitangazamakuru ntashaka kwamamaza kugeza kuri uyu munsi wa none nawe akaba afite abakozi akoresha Ndahiro Valence Papi mu kiganiro na Yago TV show I Kigali senge sinkubeshye senge nkina n'abana ko ntabyandika biri mu bwonko wowe ese yago ndabeshya se hari cyo mbeshye papi twarababaranye aha igikombe cy'amazi n'irindazi kaba katikutse akaba ari ifiriti na fanta aho nga ari amajor sha imihanda ubundi abanyamakuru bazi ubuzima bwanjye rero Valence Papi arimo sha kabisa niyo mpamvu nishimira iterambere ugezeho ibyo ukora umuhate ubishyiramo nyine ni ibyawe tu ikibazo kirimo kutuma muri iyi secteur cyangwa se muri iyi kariyeri igenda ushobora kwangirika haruza mwitangazamakuru avuga ngo ndashaka kuba yago mani ntibishoboka haruza muri bitangazamakuru avuga ngo ndashaka kuba papi ntibishoboka kuko ngiyewe papi hari uburyo na struggleinzemo yago hari uburyo wa struggleinzemo undi nawe ya struggleinzize
akihiringa zikarya cyangwa zigatikuka urabyumva bimutwaye naho se nk'iyi nkiritangaza makuru ndi mazemo imyaka 12 man haraho nabyi ntigita nibirenge haraho nagurutse abayobozi banguruka batereka reka iyo nkuru ntigakorwa gapfugapfuje urumva hari nizo twagiye dufata mu buryo burensorite ariko wowe urajuje mu itangaza makuru ugisha umugisha wo guhabwa umushahara mbere ugiye mu kazi uteze tagisi araho twagiye tugenda n'amaguru buse unda kumva ko ngo nawe agiye kubikora kumva ko biramuhira oya mane buriya hari aho uva hari naho ugera icyiza kiriho iyo ufite intumbero ubona atangira itangaza makuru rimwe na rimwe ngenda n'amaguru ngira amahirwe nza kubona uko ni deplasa mu buryo butamvunye nza kugira amahirwe nubaka ngira umuryango nza kugira amahirwe haraho ndi kuvara naho ndi kujya hana kono ku mutwe oya se ku mutwe hari icyo bita imbaraga z'ikofi wa mugabo wugenge nkubwiye ese nge nkubeye ese yago sitwagiye twirije gurindazi n'amazi samunani zuzuri buje gutanga show kuri TV abantu bakubonye bakavuga bati nyama ruri amugecera ati kare ya gasore ni neza ariko mu mufuka mbabarira umubwiza ukuri nubwo batakubona kuri kamera nibyo hari n'igihumbi bagufite mu mufuka kare ariko uyu munsi urabwira umuntu uti ngaho ngo twicere muri hotel ahubwo nkabanana va hariya mu mujyi wa twakoraga nkagiye kicukiro n'amaguru nanakoze show kuri televiziyo cyane ibyo rero mane baje bumva ko hari urugendo umuntu akora akagira ibyo ageraho buri hari umuntu umwe ntazigera mu buzima bwanjye ntekereza no gutunga urutoki ntekereza no kubona akubahuka muri urugendo rw'itangaza makuru niyi saha ambwira ati ibyo bintu simbishaka nkumva ko ntabishaka umusaza bita Oswaldo Swakim kabisa Oswaldo Swakim mukorana kuri stiredi eva nahari hose n'umuryango we imana imuha umugisha kuko muri iyi strago yitangaza makuru ni byinshi cyane namwigiyeho ni byinshi cyane yanyigishije ni byinshi cyane yankoreye still now akibikora wende uyu munsi wa none mfite aho navuye mfite naho ngeze ubu nanye ndicira nkavuga ngo management ni intekerereze nko umwana nkavuga ati ubonikoze wowe ibi si bishoboka Senyina n'abana ngiye ariko zikugira manager utari umuhanzi wowe ibyo bintu urabyumva reka mbishimangire kugira ngo ikintu kiganiro nyibone byanzabye kuvugana na manager wa papi arambwira ati muhungu wanjye ari tayari ameze neza nta kibazo ubu ngubu yakora interview ariko iyo atameze neza mba mbizi ntabwo mba mugomba gukora cyane rwose cha papi karaka harya bavuga ngo karako ngo nakubwiye ngo karatikutse eh kara mamu ya muntu wose uyu munsi wa none ufite manager mese nkubeshye man ibi bintu byaratuvunnye hari ukuntu muhinza hera kugishugunda kugira ngo babyumve neza umushike wa danje nka cyagishanga cyanyabugogo kibamo za marine babana bo mu mihanda ugafata icyo gishanga ukakirima ukafata urwiri rwazo ukazitwika ugateramo urubuto ukazategereza rukeruka rusarura marize tukarusarura mutagize ishyari bavandimwe urumva nerutse kubona bakwihaye ejo bundi ariko ibyo rika nkubwiza ukuri sindiho kugira ngo agire umuntu nkunda sindiho kugira ngo agire uwo nkomera amashyi sindiho kugira ngo buri wese uka nshaka kumbona muri iyo sura ariya mbonamo no buriya mu buzima uzirinda ibintu bibiri icya mbere uzirinde gukoreshwa kugira ngo ushimwe icya kabiri uzirinde ubuhemu guhemuka iyo wagiye mu murongo wo gukoreshwa uhita tayari wamaze no kujya guhemuka ubwo rero hari uruhande rumwe uhemukira cyane iyo rero iyo watekereje ku ruhemukira wamaze kuba mpemuke ndamuke ukaba ugwirinda buri uzajya umenya uti ebana nubwo ndi ibyo uyu munsi ariko iby'ejo
shobora kubirutswa yampaye nka data nse nkubeye sukina naba yahuhu imikino ya ibyo bintu rero kuri njyewe ndahiro Valens papa sha wa mugabo nimba ngeze ku rwego rwo kuvuga ngo mfite igitangazamakuru nkorera uyu munsi wa none sibaransanga mparitse ku cyapa ngo napfushije imodoka essence yanciriyeho ndashonje mpamagaye umuntu ngo wampa wapi iyo ufite umukoresha mwiza ufite management nziza nta kuntu utatera imbere icyakabiri ufite n'intego y'ibyo ugomba kugeraho ariko subonye biriya wa ubonye kariya wi ikindi uragwiriye nka babasire ikwini umusire ikwini ni ubuntu urwarwa akan ubushara kan mandazi abameze nk'icyobo cyo kumuhanda amazi meza agwamo agwa muri cyacyo nibyo ruhururizanye urumva kubera ko abayumva ko ari gusahuranwa nibyo ari witonze ko igiti cyawe cyakeze urimo kugenda ugira gutya ni iki ibyo bintu byose iyo ugiye usturagoringa ubundi baravuga ngo nukora neza ineza uzagira ute uzayisanga imbere ariko buri iteka na bibiliya bivuga neza ese usengera hehe yago ngewe uri umukristo uri umusilamu uri ngende umukristo uri umukristo ariko nizera imana kurutwa nizera amadini urakoze cyane inzungo mundi bibiliya iravuga ngo ukuri kwanyu niko kuzaba batu yego nimumenye ukuri mukakwemera uzaba batura uzaba batura nabyumva ubwo rero ibyo ngibyo ni sawa cyane ubundi ngo kora neza ineza uyisanga imbere uyu ngari mu bantu bashaka kumvuga avuga naranze abandi baba rawo ndayiro twingire mu kiganiro nyirizima reka sorry nyirizina reka tumenye ubuzima bwa Ndahiro Valens papi wenda abantu benshi bakunda kumva usinya ku makuru uvuga ati ni Ndahiro Valens papi ukavuga aho uburi ariko ndagira ngo utubwire izina papi ni ryawe riri kundanga muntu ese amazina yiswe n'ababyeyi wavukiye he wakuriye he uyu munsi araho maze kugera hashobora gufasha abagenzi bacyanse urubyiruko narwo kwiteza imbere kugira ngo bagere nkaho ugeze so ni twa Ndahiro Valens papi umuhungu wa Ngendeyimana Dismas na bamurangira Anastasie mvuka mu muryango w'abana umunani mu muryango ndi umwana wa gatandatu mvuka muri aka karere ka Gasabo ubuntuye n'ubusanzwe muri aka karere ka Gasabo mu murenge wa Jari mu kagari ka Nyakagateko mu mudugudu wa Kinunga mfite umugore umwe mfite n'abana buriya ntabwo barabana gusa mfite umugore n'abana nguwo Ndahiro Valens papa nkorera televiziyo yitwa BTN TV naciye no mu bitangazamakuru byinshi nakoreye na City Radio iranyambura ubu se nkubwira iki abaherutse gutsinda se we nturimo nabonye twarabatsinze barajurira ariko buriya nishimira ubutabera bw'u Rwanda uriya yarajuriye ariko nimba azaburana ingingo nshya akavuga ati ntago badukoreye sha wa mugabo ahubwo buriya mu bujurire reka nizere ko ifungo riziyongera ehe ukinze urubanza none se nkubeye sukina naba nese nkina n'abanyambuye baca umugani mu kinyarwanda ngo haraje buraje hake bababone buraje hake haraje buraje hake bababone ubwo rero nabariya nabo uzabona amatangazo y'abahesha b'inkiko nibanga kwishyura ku neza itegeko rirabiteganya harya muri miliyoni zingahe waziretse nka zazitsindira nkaza nkakubwira ati yago noneho kati kutse neza waringize ugahita unyere ku bundi you know hotel turimo wayibonye hari igi hotel ngo yitwa Century Park Kigali hano nyarutse ari hafi na tennis kukayaga keza cyane mamu yamu ni ukuvuga ngo ino hoteli ubona uku nguku n'andi mazu yose wabonye hariya hirya na yacu ayo wabonye imbere iriya na yacu ama apartment hano na yacu ko n'umumeze nka yantuza iguruka ikajyo ko naha hara hacu rika tujyurire tu sasa mu ngo turimo turubaka ama apartment tukayagurisha n'ama villas tukayagurisha ariko nabifuza kuza kubamo nabo baza bakahaba
dufite jaride jaride wayibonye hasi naho ya go tv show ikorera ikorera ariko cyokora umusa ntakubeye ikintu cy'ambere kinshimishije hari ukuntu aba youtubers usibye aba youtubers nzi wowe urimo aba youtubers bagera muri babiri nawe wa gatatu nimwe mufite ama location afatika ushobora gusanga ahantu ariko usanga kubera ko hari abantu bafite inzara yo kumva ko bashobora kujya kuri YouTube urasanga binasebya izina ry'itangazamakuru usanga bakorera imihanda hirya nino batazi n'icyo itangazamakuru amahame yagenga umwuga w'itangazamakuru ateganya ugasanga bitwambitse indi sura ariko bigaragara ko urugendo wihirinzemo ugeze ngo mugeze no ku rwego rwo kugurisha ngiki siko bikaze bya bintu we Saima muyamu ndayiro valence papi ayo mazina yose ari kundanga muntu yawe oya hariho ayahe kwiranga muntu yange hariho amazina yanditse ngo ndambe ndore valence ndahiro ba kusetse nse nkubeke siyo mazina yange kundanga muntu yanditseho ngo ndambe ndore valence urabyumva neza noneho ibindi nabyo nubishaka nzabigusobanurira aho yavuye mazina ariko atari kuri izi kamera kuki atariho ndahiro valence impamvu bitari kuri iyo ranga muntu nabwo nzabigusobanurira kurambye urimo urarora eha narabonye nari nabona sahubu ndacyakora research ahubwo buri ababyeyi ba kera bari abahanga baburavugaga ati sha uyu mwana azaramba arore ahaha yibonera ibyo natwe twabonye hari umusaza wigeze kumbwira ngo abantu baciye ku gahanga baravuga ati ariko yaba wese aka gahanga ati gahanga wishwe n'iki ati nishwe n'urw'abagabo atariko wowe ayicira watagaha akavuga baraguruka none rero nanjye ubwo ndacyakora research yo kumenya impamvu bakwise ndambe buriya iyo muze haza kuba kiriho nari kumubaza atariko nk'ibi bintu wabitekereje ute vie ariko ubwo ngubwo nyine byarabaye muri introduction ye numvisemo kuri nakavukire uvukiye muri Kigali muri Gasabo ibyo bintu byakavukire tujye tubireka essentiel Roma nuko ubuvuta uvuka amamuko yawe zimwe mu nkuru zawe nakurikiranye kuva natangira kukumenya ziganzagamo inkuru za Jari muri Jari ninkihe nkuru wakoreye Jari nawe kakugeza ku rwego kumva urayihamije mani maze gukora inkuru nyinshi zangiza uwo ndiwe cyane cyane ko nkora inkuru zijyanye na advocacy ubuvugizi bw'abaturage yego ubwo rero inkuru maze gukora muri iyo myaka 12 mvuga ngo izatanze umusaruro nizi ni nyinshi ariko hari inkuru bawibuka nyinshi cyane ubuvuga hari izingenzi nashobora kwibagirwa inkuru ntazibagirwa kuko hari nk'inkuru ngiyewe ndi bukubwire ariko banze umbwire inkuru ntazibagirwa ni inkuru nakoze mu karere ka Nyarugenge y'umuturage basenyeye iyo nkuru nanayifungiwe polisi zitugurukana ku musozi baravuga baturiya muntu papi yavugikoreye ya nkuru ni mubyara we ntanamuzi ikintu cyanshimishije nuko leta yari yahasenye bavuga ko ari mu manegeka icyo gihe urukiko rukaza gutegeka ko iyo nzu yongera kubakwa kuri ubwo butaka uwo muturage wari wanafunzwe nawe ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge burayubaka ubu ni nayo atuyemo ubwo siyo si serivikazi kabisa ni nayo mpamvu buriya akenshi inkuru zo kumva ngo hahasenywe mu manegeka ngo hariya bubatse mu manegeka sinjya mbyemera buriya uzi ikintu cyitwa manegeka wa mugabo uzabimbaza atari kuri kamera buriya amanegeka nawe ubwo waramaze kunegekara kubera ko uzasanga inzu nyinshi zubatse zuzuye abayobozi baho izaho zubatse bazi neza ko inzu zubatswe nta cyangombwa cyo kuzubaka zihari urabyumva neza noneho rwa rubanda rugufi kuko rutumvikanye na bamwe mu nzego z'ibanze bakamusenyera kuko hari ibyo yabuze abaha bakavuga ngo runaka yasenyewe kuko ari mu manegeka buriya ntago bari mu manegeka basenye ahubwo nyine yaba yaramaze kunegekara cyakoze mu bundi buryo
afite ikofi abahemerewe guturwa ariko kubera ko yabuze ibyo atanga ntihemerewe guturwa ni mu manegeka yemerewe guturwa haba manegeka none se turi ko hari mu manegeka kuki urukikorwa nabwiye ngo ubutabera mane buje bwubako urabyumva nimba hari mu manegeka kuki umunsi wa none hatuye buriya naje gusanga ijambo manegeka ryakazagombye gushakirwa indi nyito ntiryitwa manegeka kuko nasanze manegeka ruko nyiri kuvuga ko hari manegeka ruko ari wowe negekaye nokuri kw'Imana tujye tuvuga ibintu tubishyire mu kuri kuko uyu munsi wa none abashinzwe myubakiro bafashe akanya bakazenguruka n'ese ntanzu bagenzura bagasanga zubatswe nyuma kandi aho hantu hagenewe gucishwa umuhanda none sibyo biba byarakozwe hatari ababishinzwe bafite mu nshingano kuki bibaho uyu munsi wa none nuzenguruka hano mu mujyi wa Kigali ubu tuvuga hari amazi arenga ijana ari kubakwa kuko ari kubakwa na runaka mwene runaka rwa runaka ndabeshye se ariko noneho yagorika izamuri ngo ngende yago mfite ikibanza arangiye kuyizamura mudugudu ati ufite autorisation de bâtir ukavuga ngo nwe amugabo sinzi ubwo rero ibi bintu birambabaza cyane buri iyo habugize umuturage runakurengaho biri mu bintu bibabaza umutima wanjye nkumva ndababaye cyane kubera ko buriya abaturage kenshi uzasanga kugira ngo ubone ubushobozi bwo kubaka inzu wabonye ubushobozi bwo kugura ikibanza kugira ngo uzamure inzu usakare uhembe umufundi ugere kuri etape yo kuyibamo baze bayisenye kandi uzi neza ko aho yubatse hari n'abandi bubatse muri ubwo buryo akenshi usanga abantu basenyerwa bajya mu ngiye ku ruhande rwanjye ndi nko muri secteur y'ubuyobozi mbere yo kujya gusenyera uwo muturage nakabanje gufata abo bayobozi baho ngaho nk'abafunga ndetse bakanabihanirwa guti inzu izamuka inzu rika ngo icyo burakizi icyo bo champagne nicyo mu gitondo usanga cyatu aho kiri buzamuke hasadutse imvuri bgacye mu gitondo ugasanga cyazamutse ku rwego rwo kugikorera iki kujya kugikoramo amasosi n'ibindi icyo ndampamya ko kiba cyazamutse mu buryo butunguranye none se ninzu nayo ikura nka champignon none se baba bakingirije ibiringiti cyangwa ibindi nabwo bitagaragara bagasheduka inzu tuwemo none se mu kujya kumusenyera ngo habaye mu manegeka ese koko reka tubyihorere sinshinzwe imyubakire reka twikomereze nari ngiye kugaruka ku isaha wambaye ibintu rero umbabarira ikintu kijyanye no kuvuga ngo isaha wambaye ngo rinete ngo harya wavuze ngo kagize gute ngo inkweto ngo iki nakubwiye ngo mfite management nta nubwo uzansanganya abugogo ndi gucirikanwa imyenda nta nubwo uzansanga imyenda ndi gucirikanwa imyenda kuko mba mfite iduka rigomba kunyambika kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere ubundi bakajya kwidiringira niyo management ngo shaba byaje gucamo hari yavuze ngo gukoresha iyi mvugo ngo karako nabwiye ngo karatikutse wa mugabo we karatikutse ngo ubushatsi kuvuga iki byaciyemo cyangwa karatikutse ibyo bifata ubwo ngo hari ikindi none siyo tuba tugikorera bya bigo byambura ngize amahirwe cyane unkoresheje interview mbere nyuma yuko wakiriye umuyobozi mukuru wanjye nawe abaye amfitiye umwenda nubwo cyaba ari icyumweru kimwe nahita nkubwira ahangaha tumusa n'ubu ndenda kunyorosha hariya kubera ko bitameze neza amedi naramwakiriye bose naramwakiriye hano kuri ya go TV show kabisa amedi ndamushima cyane w'umuhanga erega buriya baravuga ngo ingunguru irimo ubusa irabombogotana mbese ingunguru ifite ari ikintu kirimo urayegayeza ubundi umunyabwenge ni kuriya urumva kore kan chimira umedi nchimire Kamanzi Huseni nchimire manager wanje biseruka Abdul Karimu umuhuza business show
bigeze kunyirukana kugitangaza ntako ntibanyirukanye bampaye urwandiko ruvuga ngo tugushimiye kuba twaragiranye imikoranire urumva batambwiye icyo nzize ngo twakinye indirimbo y'umuhanzi umwe nabyumva neza ndavuga se mwokabyara mwe indirimbo nicyo kintu naje kubona ko hano imbere mu gihugu hari bamwe dufite imyumvire ipfuye ni nabwo bwa mbere mvuze iri jambo nacyo kintu cyambayeho numva kiranshotse cyane numva nshatse kuva muri uyu mwuga ngo wakinye indi nyindiri bahita bagukubita urwandiko cyane naze ni karabaye ko imikoranire myiza ngo tugushimiye igihe twakoranye iyo baruwa nayakiriye saa 2:45 z'amanywa za mu gitondo saa 7:30 nari maze guhamagarwa na Biseruka Abdul Karim urabyumva neza kuri BTN aranjyana tujya mu modoka ye turaganira twamaranye amasaha menshi arambwira ati se bimeze bite ko namenye amakuru yuko utakiri kuri iki gitangazamakuru bimeze bite njyewe buriya ntakubeshye ikintu navuze nicyo nibagiwe ariko ikinjemo cyose kandi mfite ukuri ngishyira hanze ndabwira nti dore urwandiko bampa ndacyarubitse kugeza uyu munsi wa none nubura rufite nubwo hari udufaranga twanjye duke bansigaraniye nibambera imfura simvuga ngo baranyambuye wenda baribakiwe ariko natwo bashatse bazambwire batirika tuguhe udufaranga twawe nyoroshe nkuko baranyambuye bamaye urwandiko ruvuga ngo tugushimiye imikoranire twagiranye mu gihe tumaranye turagushimiye runaka isinyawa ndavuga ati rikanyoroshe uburaso ntubura shobuja wowe mba ndanyorosheje Biseruka guhera uwo munsi arambwira ati bo ndashaka kugira ngo ngufate mu nshingano hari n'amafaranga yambwiye agomba kujya mpemba atari kubwo nanjye ningushaka sinzakubure yego nasohotse mu modoka ya Biseruka uwo munsi ampaye 100,000 ariko tekereza umunyamakuru mugenzi wawe afashe 100,000 akavuga ati Musa nabuze ati se umusaza aribeshye ati akanyumpaye ndavuga ati ye ukwiyira ishimwe ndavuga se umuse ubyiteke ayo mafaranga ati ndayaguhaye akanyumpaye tumaranye njye nubahataye mu y'umuntu ndashaka kugufata mu nshingano ntangirana iyo nzira na Biseruka ngeze muri BTN ubuyobozi buvugana na Biseruka mba ntangiye akazi muri BTN nk'umukozi wa BTN sinya kontra y'imikoranire na BTN ndavuga se Biseruka yaba agiye kunyishyuza rya janara si yari inyishyuza Kamanzi Hussein nawe akura ku mufuka kubita ifungo ndavuga tuzi kunyamara buriya hari igihe kigera umugisha w'umuntu ukaburaje kuva natangira akazi kuri BTN sinigeze njya mu kirarane cy'inzu ni urugero nkuko wenda handi byari bimeze kandi byari bimeze sini nta kwezi na kumwe bigeze banjyamo kukirarana hava ari njye uhavuye ku giti cyanjye na hava nirukanwe ni wumva ko ntakiri kuri BTN nta kindi gitangazamakuru nzaba ngiyeho nta nicyo nzaba nshaka kujyaho ubu naciye mu bitangazamakuru bitandukanye ariko n'uwumva ko ntakiri muri BTN ubwo nzaba nasoje urugendo rwanjye muri media cyangwa se ngiye gushinga media yanjye
none se Kenneth ntiyakubera role model kabisa none se Yago TV show ntiyakubera role model watangiye usitaragoringa kuri ya televiziyo wakora gutishyurwa ebana no kubona ibihumbi ngo 50 baduhaga byitike uzwarije umva kugwireka ese papi warubizi ko nize kwa program manager wari ibihumbi 50 tu gisa noneho ndi program manager wa televiziyo mwana ariko wakabyara umuntu ashobora kukubarira amafaranga 50,000 ukabikoramo iki muri iyi Kigali koko ahubwo hari abana mbona ngo bakora ari abafreelancer nkibaza ngo babaho bate bikancubira niyo mpamvu usanga umwuga ugenda wangirika n'ukuri kw'Imana ndavugize uyu munsi wa none niwumva ngo nabiciyemo ndanarambiwe pe ndimo kugenda nsaza ndimo gusatira imyaka yo kuvuga ngo noneho ngiye kujya mu nka zanjye se nkubeshye nkavuga ngo ndashaje ese kina ubwo nzavuga ngo ndagiye ngiye kujya mu bindi kuko kontra irarangira tugakora indi buri yuzirinde kuba wasinya kontra wenda y'igihe kirekire ntubuze biri imbere yawe ariko biramahire buri yabyanze bikunze ufite intego y'icyo ugomba kugeraho ukigeraho ikibi ni ukubaho udafite intego papi reka tumenye amaradiyo wakoreye cyangwa ibitangazamakuru wakoreye kugira ngo ugere muri BTN tuzagaruka muri part 2 turebera hamwe zimwe mu nkuru wagiye ukora zikagirira umumaro sosiyete nyarwanda zimwe mu nkuru wagiye ukora zikagukoraho kuko hari nk'inkuru nange nziya gukozeho inkuru wari putin ngira ngo nyabugogo uvuga ku kuri baba kuba masai nkuru ngira ngo nayo itarakoroheye yagi nakoze inkuru y'aba masai icyo gihe nakoreraga cya gitangazamakuru cyansezere nakoze indirimbo guhakirwa indirimbo iyo nkuru y'aba masai nzayibaramburira yanyivuze nuyivuge nuyivuge muri bandi masai akuramo urukweta kubita ku ipine imodoka imodoka inanirwa kugenda icyo gihe ndabyibuka ko hakozwe press conference bavuga bati byavuzwe sibyo kandi nge ibyabaye bihari ubundi ubifite n'ibimenyetso nese igihamya cya mbere suko nari ndi icya kabiri suko amashusho y'izo modoka nari nyafite subundi ukina naba aha ubundi mugabo uyu mwuga ni nko guca mu nzira y'inzitane irimo amahwayi biso iyo nkuru y'abamasayi reka tube tuyiretse reka tumenye ibitangazamakuru wakoreye kuva wakwinjira mu mwuga w'itangazamakuru tuzakomeza muri part 2 turebera hamwe bimwe mu byo wagiye ukora bikagirira umumara abantu benshi kuko ndabizi ko ari inkuru wagiye ukora kandi zigahindurira abantu ubuzima reka turebe ibinyamakuru wakoreye nakoreye City Radio niyo natangiriyemo umwuga w'itangazamakuru wayikoreye imyaka ingahe nayikoreye imyaka myinshi nayikoreye imyaka myinshi kuko niho natangiye noneho nkora njya kuri tele bwa mbere njya kuri tele namaze igihe kingana hafi n'umwaka wose ntarajya muri production ngo nsome inkuru njya kuri tele nkakora inkuru Oswald akambwira ati icyo gihe Oswald yari chief editor noneho bwa mbere banyakira muri City Radio Oswald ntiyari mu Rwanda yari muri Amerika nakirwa n'umuntu bita Eddie Mwerekandi ndamuzi Eddie Mwerekandi wize gukora kuri Remigo no kuri Royo yakozeyo wari kuri televiziyo aranikorera wari hehe ari kuri televiziyo imwe ikorera ku butaka bw'u Rwanda cyaje ndi fite ka kabara kari nkika karaka badra mukobwa yambaye ni yihera yaye ndi hari ntuyizi se amakari ko sibi kugitashaka kuyivuga na none se hari imigabane mfitemo cyangwa hari ubwo banyishyurira kuyamamaza twikomereze rega buriya tujye tumenya ko niba uvuze ikintu kirarebwa n'isi yose uba wamamaje kandi si imbyishyurirwa icyo gihe bakajya bambwira bati turashaka kujya kuri tere ukatuzanira ibi muri ubu buryo nkagenda nkabwira n'abaturage nkashaka Bransoir nkaza nkababwira uko ibintu bimeze bakagenda bakata amaclips bigasomwa abone yabagakina amakripe ariko abana bo muri iyi minsi araza kumva ko akoze inkuru agahita azamuka mu bicu atazi ukuntu ibi bintu bivuna hari umuntu umwe kuri iyo radiyo washatse kunyirukanisha nabwo ku bintu by'amashyari oswa kimana njyama haravuga ati muhungu wanjye ntibishoboka oswa ari danyereka umurongo w'itangazamakuru anyereka ukuntu ibintu bikorwa byose
kugeza ku rwego rw'uko navuze ngo ngiye gukora ubukwe. Oswaldi yamfasha gutegura ubukwe bwanjye, amafaranga y'inkwana aranyongerera, nyuma mumfata nka data muri itangazamakuru. Buriya ari kuza umuntu ufata ku mufuka we wowe kavuga ati cyangwa utanga inkwano n'ese umuntu gukwereye niki oya mbwiza ukuri wenda wowe uracyari umusore bacyafite n'udukobwa twinshi tuguterete buriya umuntu amaze kuba umustar agira byinshi mwiruka inyuma ntago wabivuga hangaha sina nshaka kugusebya nta namakuru mfite yabo mufitanye ubwo bushuti ufite umukunzi yitwa nde ufite umukunzi wenda badukurigeza bagati urumva ko nawe ndayiro yabimbaje ngabwo ngo mfite umukunzi yitwa nde nzabikubaza nange naguhaye muri interview yego yitwa Estande rudakangwa Esther rudakangwa Esther niteguye kuzaba tahira ubukwe rwose oya nta ntuzakine nabana byumva neza Uri no se ndabeshya ntaba kubuga banakwandikira batakuzi turifuza guhura nawe sinzi iki ariko muri cyagiye wasitaragoringaga ntabwo gata ariko nkuri ya aha byanze bikunze iyo ufite inyama imbwa ziriza uga mukarya amagufwa mukajya kumena muri pube ubona imbwa zirinda urugo nyinshi ntawe mbwiye ariko ufite inyama imbwa ziraza wowe shaka inyama ntujaka ntuyicirire harani bazigura 250,000 ariko wishatse wahitegera ku nyama wiguriye mese hari ikindi ngewe mpiga inyama imbwa zizizana so warumbaje ibitangazamakuru nakoreye ubwo nakoreye site cyane mu bitangazamakuru so City Radio nayikoreye nyuma nza kuyifatanya n'icyo gitangazamakuru kimwe cya televiziyo ntari buvugira ahangaha nacyo mvuye kuri City Radio navuye kuri City Radio njya gukorera Radio 1 aribwo igitangira ikorera ku Muhima sinatindayo ndongera nsubira muri City Radio nsubiye muri City Radio ndakora nza kuhava nabwo hari umucifu editor nimba yitwa nde sinibuka izina rye nimba ari nde iyo mwibuka nkamuvugira ha boro tu simwibuka neza kandi iyo mume nimba ari mujune nimba anyandikira ibarwa nayo nzaguha kopi yayo nuyikenera ngo y'ibisobanuro bana ndavuga se ibisobanuro ndi gusabwa ku bintu ntazi runaka ngo nakoze inkuru ngo bintumva bidasobanutse ndavuga ho gutanga ibisobanuro kuri ibarwa mba ngiye kuri TV 10 na Radio 10 ndakora mva kuri TV 10 na Radio 10 njya muri BTN uyu munsi wa none ndi muri BTN nanakoreye YouTube channel nakoreye YouTube channel ndi kuri BTN bikamvuna cyane mfite YouTube channel yitwa Ibicu TV ibyo bicu sinshaka nabyo kugira icyo mbivugaho byinshi kuko mushobora kuzayibona muri new version ntabyo nakubwiye navuze ko ntacyo mbivugaho naje kuva rero management iranyicaza babona ko ibi bintu ndi gukora bishobora kumvuna cyane ibindi byinshi cyane ndavuga reka bimbe mbiretse njye ku murongo umwe ubwo rero kuva icyo gihe kugeza uyu munsi wa none ndacyari muri BTN byose hamwe tuzabirambura muri part 2 turebera hamwe zimwe mu nkuru wagiye ukora zikagirira umumaro societe zimwe mu nkuru wagiye ukora zikagufungisha hari zagiye zikugiraho ingaruka mbi rwose ugasanga nafunzwe rimwe
wafunzwe rimwe ndafunzwe rimwe eh hamwe n'amateka cyangwa se bimwe mu bihe wagiye ugirira mu bitangazamakuru wagiye unyura mu byose tuzabirambura muri part 2 reka twizere ko abantu baza kutwandikira kuri kino kigano batubwira byinshi dore ko uri mu banyamakuru barabakunzwe cyane barakunzwe cyane rwose muri ano ma reportage akorwa ku mateleviziyo na maradio wenda nubwo nta radio tukikumva ariko televiziyo BTN ndabize neza ko abantu baza kureba amakuru kuri BTN bakurikiye reportage ya Ndahiro Valens papi ikibazo kitajyanye na kano kazi cyangwa kitajyanye n'ibyo twe twateguye kuvugaho ariko numva mfite amatsiko yo kumenya hari urugendo umuntu akora ugasanga rugiremo impanuka Ndahiro Valens papi cyangwa Ndambe Ndore Valens amazina yanditse ku ndangamuntu ni ikihe kibazo yaba aragize cyatumye wenda agira ikibazo kuryinyo ikibazo cy'iryinyo ryanjye nacyo ntacyo ndi bukivugeho kirekire ariko gusa ntago byavuyemo kubera impanuka yego ni impanuka ariko atari impanuka zo kuba nagonzwe cyangwa warwanye oya nta n'umuntu turarwana mu buzima keretse rimwe nigeze kugirana ikibazo na Paxson ariko nabwo ntitwarwanye twarashyamiranye nabyo bushyamirane bwanye na Paxson icyo gihe byararangiye birashira ya n'uburwayi oya si uburwayi nabwo nzabikubwira off camera kuko utegize utekereza kuba wenda wagura rino ririndi no mumenye bajye bashyira munuza harababikora bo ibyo narabitekereje ndanarishyiramo numva birambangamira buriya mu buzima sinjya nkunda ikintu kimbangamira numvise ndavuga n'ubusanzwe acyo bintwaye n'ikigunkorera cyaranjyanye kinjyana na kuba doctor babaca amafaranga 4,637 ngo bashyiremo ngo irifigishije ngo ukuntu ndavuga ibyo bintu byo gufigisa gukiramo ibintu ntazi ndavuga ati ubuyobozi burabwira ati tujye kureba docteur ndavuga nti rikambanze kuko iteka nshyira umutima ku kazi akazi niko kangiza uwo ndi we urabumva nkajya mu kazi nkagaruka mukoresha nawe yagiye mu bindi ariko ntago nagurike ntacyo bintwaye nse nkubeshye dusoze ikige oya nibyo gurike nesumbeshye uhumva ko bimubangamiye ubwe azampamagare kuri nimero yanjye ambwira ati Musa ntakobeshye ibyo bintu birakujabutse none se nimba umugore wanjye bitamujabuka nanjye ubwanye ntacyo bintwaye n'ubu ngubu ushatse umbwire ejo nzaze nagakwikiye rwose ariko birambangamira kubera iki dusoza ikiganiro cyacu ndabanza ngushimire nshimire management yawe yakuduhaye kugira ngo tuganire ngushimire uruhare rwawe wagize kugira ngo uze nawe ushyire itafari kuri ya TV show ngushimire ko ibihe byose twabanyemo wambere imfura umwana mwiza ibihe bibi n'ibyiza urabizi twaragendanye hari igihe cyakubabaje ngo nagutwariye agasume ibi boro nubikate waranelefoniye tumusa akaragasume wari wagacishirijemo harya warambwiye ngo umuntu uzabanye ngo umupfumu wanjye ngo yari yagashyizemo ngo imiti nkurikije amayinite ndabyibuka neza twari Kicukiro ahantu muri pati akagasume ngafata ngiye sinibuka ukuntu nagatwaye ndakajyana mu modoka yanjye nshiduka ngafite mbona umpamaga inshuro zirenga 20 ku mayinite navuga se yago umpa message utumusa ako gasume mbabarira sikabure ndakubaza atari ko saka gasume niko wacishirijemo ako gasume rero tugiye kukagenderaho dukore outro ya kino kiganiro dusoze eh ngasinye kwa kundi kwa oya kandi twasinye soze inkuru watangiye inkuru ugomba kuyisoza rike mbashimire mwe mwese mwakurikiye ikiganiro kuri Yago TV show bimwe mu byababaje Yago TV mu buzima twabanyemo mu gihe gisaga imyaka 13 na gasume yari yaguze amafaranga atarenze 1,000,000 nyamara kampamagara akoresheje amafaranga asaga 3,500 nubwo atigeze yambwira ngengereranyije n'amafaranga yahamagaje ndetse na message yohereje nubwo wabarira amafaranga message igiceri cy'icumi byakabakaba amafaranga asaga 4,000,000 Ndahiro Valens papi mu kiganiro kuri Yago TV show narindi nyarutaramo ni nuko nshomotse.